Sawa, urakoze ubwo turi kumwe. Sawa. Inkange rwose abazi twataramye amaye ntabwo ari kavumbira, niko kavushika. Ibyo bintu bya kavumbanga ntabwo. Yabaye yewe nsuhuze, yewe amashyi. Dusutse kandi dore basuzanye ubwo dore ntabwo kansatse. Dore basuzanye. Ibi se babyita ngo iki? Bigapu. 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 Ahubwo se akazi rero ugiye kumpa akazi. Akazi. Ubwo se batwita ngo iki? Bimeze bite se? Siko nawe wakuze mwana, rero ndabona mbaye wajya warakuze neza. Buretse Ariko si kugenda. uyu muntu, ako si buri. Oya, zana ngutwaze nyamuneka, zana ngutwaze. Zana ngutwaze, zana ngutwaze. Ariko sha tugenda ahubwo uriya makuru ayo manyakigali uzanye. Oya, dore Nuko rero santere twagiye. Santere meruka. Cyangwa katata we. Ubona warabaye Santere yarahindutse bane. Oya, gatambuka nta kibazo. Iwanyu barahari? Barimo? Nari nje kukureba. Agiye hano ngaho kuri koperative arahita agaruka. Mbabarira igihe sibyo utanyongerera agasaraba n'ako mfite. Ikintu nangira rero ni kimwe. Ibintu by'ibyondo, kubura kugenda umuntu ataruka ariko Iyi nkweto wayibonye? Wayibonye neza? Bayita Jordan. Bayita Joti? Jordan. Jordan. Iyi ngiyi yavuye muri Dubai. Dubai. Dubai ni hemwa. 50,000. Byonyine tuyibona. Nahita nubaka inzu ngewe. Reka reka. Nahita nubaka inzu. Hano si Kigali 50,000 bikoramo iki? Nijoro rimwe. Wabaye umuzungu mwa. Wari kubibona? Ya. Nawe ndajya i Kigali. Ariko si izi Ariko mpeta. se wahashobora? Utu se ni uduki utu ngutu? Dore iyi ni impeta, iyi ngiyi ni dore. Ariko wabaye umuzungu mwa. Ariko batazambuye, iyi ni diyama. Iyi ni diyama. Diyama ni uko ibisa. Ni uko ibisa diyama. Wabaye Tugende se. Tugende nkwereke. Ariko njye aka kantu ni kuri Navuye ndi kutera ariko nawe ikibazo. Kuki? Reka nyikuremo, reka nyikuremo. Ariko nkubwira. Maze ubundi tugende tugira. Ishati yo. Ishati ya dore ni iy'abahanzi uri kuyibona. Hari ikindi kintu mbona. Ave. Iki cyo ni igiki? Yewe we! Iki ngiki. Yewe we! Atera agahayifata turebe. Iyi ni imwe bita touch. Iyi niyo bita touch. Uzimenya rwose ariko. Bita touch. Aho uyifate maze ndebe. None se koko ndi kubonamo isura. Nyirutse sha ndabakumbuye mu rugo, reka mbanze Urabakumbuye. tugire. Wayibonye? Iyi ngiyi niyo bita touch nyine Bayita kandi touch, Ubu iyi wayiguze angahe mwe? Iyi ngiyi igura 800,000. 800,000. Nahita nkora ubukwe, nahita nkora ubukwe. Reka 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 reka. Ahubwo jya tugende sha ndabakumbuye. Nanjye ndajya i Kigali. Tugende gira Nanjye ndajya i Kigali we. Ubundi se? Nahita nubaka inzu. Reka tunyaruke turebe noneho barakuze ufite amatsiko yo kubareba. Wabaye umuzungu mwe. Uri kubibona? Mbabarira, ayi wewe mbabarira. Gutsinda Rayon Sports ndabizi. Mbabarira, ayi wewe mbabarira. Gutsinda Rayon Sports ndabizi. Mbabarira. Gutsinda Rayon Sports ndabizi. Mbabarira. Ese kuri mu zuba. Urarwaye? None se wariye? Ntabwo wariye? Ko nose niko nanjye nta mafaranga mfite koko. Oya nta kibazo. Umuntu urwaye ukaba utararya urumva atari ikibazo? Ese wambabariye ukagenda ukagusanga hano ngaho ko nawe umuzi ko. Ariko reka gato ndaje sibyo? Ume wihangane ndaje sibyo? Nk'izi nkoko zanjye muba mwarekuye ndi uba wazirekuye nta muzi ko Kayitesi yanyiyamye. Naho ubundi se habaye umushiki. Niko sha! Do! Uko gisa! Wowe wakurwa muri wa mushiki ugatasanga. Ariko se ubu turi sangaye. Afanye. Amazi yagiye. Uje kunywa amazi ariko urasubira. Ubu urahinguye? Umugongo wa. Washwanyaguritse. Abanebwe baragwira koko. Urabona ritarenga se? Ubu uratashye? Yampaye. Natashye. Ariko ndi Ni ukuvuga ngo byabaye umushiki. Byabaye umushiki. None se hazoroha hake? Sha nanjye udashikurana naho ngo hagire intabire. Nuko nshakira undi muntu wa kabiri akajya ndimira. Akajya kurimira? Wowe ugakora iki? Akandimira amasinde nge nkacamo nsanza ngira amahirwe. Ariko ndumiwe koko. None se umwana wanjye wari amahoro. Aha. Aha, ugira ngo ari kure. Aho hepfo musize arimo yoga ku kagezi. Urazanye? Reka turazanye njya mu bintu byo ajya mu bintu byo koga ndarimo iratema amaraka. Reka ndogere na. Ariko ukabyinzara we. Ndashonje meze nabi. Ahubwo se mama yari ikibi. Nabonye rwose. Ako sinigeze mbona. Kubera ko ari gusaza gutanga. Inkoko zanjye se zo ni ndo wazirekuye. Kayitesi yaranyiyamye ngo zijya mu bishyimbo zikamurira imiteja bazirekuye. Kandi ikindi wumve ngo njye ntago nezera abantu b'indabo. Baba badashaka umuntu yiterera imbere, ushaka kubona ukuntu aciyeho arayirashye. Ahubwo se zari zingahe? Urabonye imwe gusa. Oya? Ngo mu gitondo. Reka se. Nabonye inkoko imwe. Gusa ugenda mama yabinsobanurira. Mbizi ko wenda ko ari bukubwire. Aha. Ko nzi ko mutakira intambara yangera. Uraza kugusobanurira. Njye ntabwo mbizi. Ikibazo cy'umwana wanjye ntarabona. Aha, wahora n'iki ko bishiriye. Yewe. Kananjye mbe nshaka ko nkora umuhungu wanjye azasange bihiye. Ndabona rwose. Reka ndebe amazi noge yayanyemereye ko ari bunanjyane ku isantere. Kangurira kamwe kiriri yose uka. Kananjye mushakira ibyo arya ndabizi urana w'inzara ye rwose. Kugira ngo mbare. Aze mwanza n'icyogero. Ninjyo bakunda ye. Mana we. Aho mugende mubwira abababaye. Muhumure. Wabonetse gato. Cyampaye. Reka. Umeze gute? Nyamunini. Buretse. Reka mubwize ukuri. Niwe. Uri kubarura ari humwe. Mwese. Uri kavumbi cyangwa usa nawe. Uri kumva noneho? Yaje mwansuzuguraga. Ngwamo. Uri kubibona? Ngwamo. Wababuretse. Gaso. Wowe. Ninjye. Cyamaye. Abantu urwembe. Bakora. Yampaye ngwamo. Wababuretse bukumya aho ngaho. Kavayo ngwemo ariko. Dore basuhu bagira batya. Yampaye. Bagira uku. Ukatugira uku. Sige. Gira uku yewe. Ibi ni byo by'abanyakigali. Aha. Yampaye inka rero. Ngamakuru si. Ay nka data. Uyu ndumiwe. Ndabona noneho. Yewe data. Dore icyondo dore do. Naje urwambe none ndebe. Wabaye umuzungu. Reka. Uri kumbona noneho. Uvuye i Kigali cyangwa uvuye izo bitangaho za Burayi. Uri kubona? Ubona ukuntu nabaye? Ibyo ni ibiki? Nabaye umuhanzi. Bya bindi mwansuzuguraga nabaye umuhanzi. Ubu uraririmba. Ndaririmba ahubwo se gusa bivugwa. Yampaye. Uze wareka indirimbo nararirimba. Reka genda. Reka tuba tubiretse. Ahubwo se bimeze bite hano? Oya ngo warakize. Bajyaga babivuga. Kavuga ati yarakize yabaye umukire. Ako gaso nawe ntuhinduka. Agada ndurwe. Uracyari igikara. Ndurwe. Cyamaye nka data. Yampaye. None se. Ko nawe rero. Oya. Urumva ko mu cyaro nanzare haba. Uzira iki? Urakamwa. Gasongo nzara mu maguru. Gasongo wanaye. Ayi. Kamaye. Dore. Oya. Yampaye. Nase niwe. Nayo byanshatse. Ni wowe. Oye nawe ndebe. Nikavumbi mbona cyangwa nagariwe. Dore. Rero kafite udusatsi nakikoza n'abantu. Oya. Nikafasha. Yanze kunyikoza. Oya kujya kunyanduza ibyondo nawe uzanashaho. Ase kutadondaho. Dondaho neza. Dore ngiyanze kunyikoza. Mwese murwaye indwara imwe. Ngo yazanye ibyo Kigali nagariwe. None se. Kagu. Iyi nzobe se. Ni oya ni bya bindi bita. Ruvango Kigali baba mu nzu zigenda. Kwirunguza. Kwirunguza. Kwitukuza nako. Reka. Bajya bisiga ibintu by'amabara. Baza ngo bigenda ute? Baza erega. Pressure barashyira. Niwe. Reka ubwire. Niwe. Akutsiga icyo cyondo nawe. None se waje ryari? Nari bwo nyihagera. Dore akanya. Dore nyishyiri basi. Ahubwo ikintu kintangaje. Ibyo uzanye se biri. Harahindutse igikapu ngiki. We nakuzaniye ibintu ndaza kubikora. Hayayayaya. Rasta! Hano shani ngiye. Wamubonye petit frère. Petit frère wawe wamubonye bagiwe nawe. Baburetse se nawe nakuzaniye. Cyakora se bimeze bite? Reka kuva kera wari umubonye. Ngo garase. Garase uracyamuvuga. Ukimara kugera. Yesu acudika n'urya mushumba wo kwa Kalisa. Wa mushumba umwe wari ufite amavunja ameze bimeze kuno. Gwiki cyantangaje se. Byarangiye amuteye. Muha amakuru. Amwemere se. Inda dore iregetse inda. Umwana yaramwemeye. Reka mbabwize ukuri mu bintu byari binanzanye na Garasa. Ya. Do. Ubwo si umurimo wanjye uvuyemo. Ubushize nawe nakubwiye guki? Hagarara nze urambona sha. Yaje tubonane. Ubushize nawe nakubwiye.